Ya si anonsi yata abantu mu mama w'abana bane ubu nishimiye rwose kuba mudukunda ndabashimiye kuko mwaradutekerejeho cyane bituma muduha aya matungo ibitungo mbonye naryishimiye rwose ubu ngiye guhinga imboga mu buryo bwa tekinike n'abanyagafumbire ubu ni ukuvuga ngo ejo zaba yabyaye ni uku abana ku ishuri babone minerivare bitiwe nyine bitangoye rwose ahubwo turabashimiye kuko mujya mudutekerezaho ni ukuri umugize ne turabashimiye.